ikibazo mfite ni ikibazo cy'uyu mwana. Ikibazo cye nakimenye afite amezi atandatu. Naje kubona ko afite ikibazo cy'uko atareba. Rero nagerageje kumuvuza kuko nashakaga kumenya, navuze se n'ubumuga yavukanye. Ndamuvuza i Kanombe, njya n'i Kabgayi, njya no kuri Agarwa, njya na Faisal. Baje gusuzuma rero baza gusanga atari ubumuga yavukanye, ahubwo afite ikibyimba hafi n'ubwonko, aricyo cyatumaga atareba. Ubwo rero barambwira bati kugira ngo avurwe agakire ni uko bamubaga. Ubwo rero baramubaze, ubona ko afite igipfuko, ariko ikibazo yaje kugira ahanini no kugira ngo niyambaze itangazamakuru, afite ikibazo cy'uko adahumeka. Ahumeka nabi akoresheje mu kanwa, mu mazuru, kuko ntago hakora, barambwiye ngo inyama zo mu mazuru zarafunze. Ubwo rero agira ikibazo cy'uko akoresha ingufu zo guhumeka byanze, najya gupfukisha bagasanga igisebe ntago cyuma, bagasanga igisebe gihora gitose. Dr aza kumbwira ati nta wundi mwanzuro twafata usibye kubanza tukavura inyama zo mu mazuru. Mbwira ati bazazibaga kubera ko n'inyama zaje zirafunga mu mazuru, ariko nibazibaga ati byo biroroshye azahita akira. Ubwo rero kubera ko ari njye ubimenya njyenyine, ari njye urera abana mfite, kubera ko mfite n'abandi babiri bakuru kuri we, nabonye njye ntabishobora ku bwanjye, nta mafaranga ntifite, niyambaza itangazamakuru ngo risabire ubufasha ku muntu wese waba ufite umutima wo kumfasha, kugira ngo ndebe ko namuvuza ngakire. Kubera ko ni ikibazo gikomeye kuri we, nkeneye ko yareba, nkeneye ko n'igisebe cye cyakira, nkeneye ko no mu mazuru he hakira. Urebye ko bambwiye ko mu mazuru hakize, ikibazo kuri we kizaba kirangiye. Kubera ko urumva mu mazuru uko ahumeka akoresheje ingufu, niko nanjye ndaramufashe kugira ngo atagira ikindi kibazo, niko mbyuka nkamuheka kugira ngo atagira ikindi kibazo, niko nabwo iyo ngiye gupfukisha basanga igisebe ntaho kiri kitarimo gukira. Kandi cyakabaye abaganga bambwiye ati yakabaye amaze gukira, yakabaye amaze kuriba. Gusa ubufasha natangiye kububona kuva aho naje kubibabwira, ubufasha natangiye kububona. Kandi cyane cyane ndashimira abantu bose, hari abampamagaye, hari abanyihanganishije, hari n'abampaye ubufasha bwo kuba bavuga bati yenda n'undi azagutera inkunga buziyongera. Ubu ndabashimira cyane ubufasha bwo natangiye kubona kandi bigaragara, kandi ntangira no kugira icyizere cy'uko umwana agomba gukira. Kubera ko ntago nari nzi ko bizagera hano, gusa ndashimira umuntu wese wese abyumve, wanyumva ineza ivuye ku mutima we agatekereza kumfasha, n'undi wese waba abitekereza kandi, kuko ntabwo amafaranga ari yuzura, uwo ari we wese wabikora Imana yazabimuha umugisha. Kuko buri wese, ntabwo navuga umuntu wese wabyaye, nta muntu ujya wakora ikintu icyo ari cyo cyose kugira ngo umwana wawe akire. Kuko njya numva avuga ngo Imana itanga uko ishaka, nanjye nabonye ko yampaye uko ishaka, ariko kuva yaranamumpaye akaba agejeje iki gihe akiriho, ntekereza ko azanakira akabaho.